Barampamagaye, njyana wa Mukarujanga, tujya aho bari barimo gukinira, tuvugana nawe kijya duhe n'5000 5000 bya tike. Aravuga iti: "Ndashaka ngo mwebwe navutse mbareba mbakunda, none ndashaka kubaha akazi kugira ngo muze munkinira." Ariko ukabona hajemo rya jambo ngo gufasha, ijambo ryo gufasha, kugira ngo mbese ukine yitwe ngo nk'aho arimo kugufasha, nubwo yaguhemba ngombwa, ariko ngo yitwe mbese ase nk'ugufasha. Mbese ese kuvuga ngo gufasha abantu bakinye kera, twebwe abona tutari mu kazi? Mu karimo. None rero reka ngene se mva mu mafilime yiwe. Iyo ushaka gufasha ujya Nyabugogo. Nyabugogo harimo abababaye. Benshi. Benshi, sibyo? Barahari rwose, uragenda ukabahereza, ukabaha ububafashije. Ntabwo ufasha umuntu ugize uti, njye sinifashije ndi 100%, ariko nanone ntihakagire abasuzugura abantu ngo Nyagahene baramufashije. Bafashe Nyagahene, bakoze puraka, yambaye ipantaro icitse, yambaye iki? Nakubwira ko Nyagahene iwabo ari abantu bifashije rwose, bifashije rwose. Umuntu uzavuga ngo agiye kumfasha, njyewe icya mbere ndi muzima, simfite ubumuga, nakora nubwo nawe ntari no muri ibi ngibi, n'akandi kazi njyewe nagakora. Ntabwo yigeze aguhamagaraho? Njyewe nanjye yashatse ko njya muri filime ye, ariko impamvu ngewe ntakiye ngo nkomeze mu mafilime yiwe cyangwa nkinemo, bapanze umunsi wo gukina. Ngenza yari yambwiye ngo mpamagare Mukarujanga kugira ngo tuze tujye gukina. Mpamagare Mukarujanga, njya iwabo kwa Mukarujanga igikunda. Mpageze, Mukarujanga sinzi ahantu yari ari, banyicira umwanya, bagira bati Mukarujanga. Ubwo ngubwo yongeye kumpamagara ku wundi munsi wa kangahe, nanjye mpita mbakatira. Buriya ngewe umuntu yanesheje igihe, ugasanga umunsi wanjye upfuye ubusa, uko icyaka nanjye akampamagara, nanjye ubwo nese bakatira filime za Cyamana, nese nzikata.